Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamwikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Abasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumutegereza. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Bana b'Uhoraho, tumaze iminsi twiga bifatika, nibyo dukomejemo. Ahangaha ndongera gusobanurira abantu ko ibi bimera n'ibi byatsi, indabo se n'ibiti byose byo tuziga, igihe kigiye kugera tubikenere. Utabibona si uwanjye. Twari tugeze ku giti cyitwa absinthe. Absinthe abandi bayita armoise amère, herbe de vierge, herbe au vert, aline, alvine, absinthe, lionceaude, aline na alune forte. Abasorcières bakayita herbe de barmbot, aba wicca bakayita mobron, abagorwa na terme magique abadruide bakoresha b'abagorwa bayita santonica. Iyi terme ni nayo natwe dukoresha iyo ushaka kuyivuga kugira ngo abantu batayumva. Impamvu ni iyihe? Ni uko hari igihe uba uri kumwe n'umuntu ubona ahubuka akora ibintu uko abonye, afatirana ibintu aho bigeze, atazi ibyabanje, atazi n'ibizaheruka. Wavuga nk'icyo kintu icyo kimara, ukabona ahise agenda aragifasha yagikoresheje gutyo kigatafwa kikamugaruka. Niyo mpamvu usanga aba magiciens bamwe bakita herbe de vierge, abandi bakayita herbe au vert, abandi tukayita alivine mu bintu runaka, muri wicca bakayita mobron, abasorciers bakayita herbe de barbot. Iki kimera, iyi plante ni plante masculine, donc ibarirwa mu gitsina gabo, dédiée à Mars, ikorana n'umubumbe wa Mars. Iyo mvuze ko ikorana n'umubumbe wa Mars, bivuga yuko abantu bose bafite umubumbe wa Mars nka planete yabo, bafite n'umunsi wo kwa kabiri, iki cyatsi bakorana nacyo mu buryo runaka. Izi ni za analogie et correspondance mba nshyizemo. Iyi absinthe cyangwa se apusinto ni icyatsi cyari cyarahawe ikigirwamanakazi cyo mu Bugereki cyitwa Artemis. Icyo kigirwamanakazi kikaba aricyo cyateraga impfu zitunguranye kandi gupfa nabi, umuntu agapfa urupfu rubi kandi rutunguranye. Muri antiquité gréco-romaine bagikoreshaga nka infusion cyangwa se nka infusion yo kurwanya ya contrepoison cyangwa antidote du poison, nk'iyo babaga bakurogesheje icyo bita ciguille, kuko igira icyo bita vertu abortive. Ese mu nzira ya magie blanche gikoreshwa gute mu byerekeye puissance psychique et invocation? Rero iyi
apusinto iyo uyitwitse hamwe n'ubundi bubani butandukanye, indabo ndetse n'ibibabi bya apusinto zirekura ibintu amahame, ibintu birimo amahame akomeye, ibyo bita principe actif, zituma umuntu ajya en état médiumnique. Ni ukuvuga abantu baba bahanura barabizi hari ikintu iteka kibanziriza guhanura, hari ikimenyetso kikubaho. Aha rero iyo utwitse ibibabi cyangwa indabo za apusinto uzivanze n'ubundi bubani, bigufasha kwinjira mu guhanura, muri wa mwanya wo guhanura, ukumva urafunguriwe, hanyuma imbaraga z'imitekerereze yawe zikajya hejuru. Ibi abantu basanzwe bazi iby'ubuhanuzi cyangwa se n'ibindi bijyanye nabyo barabizi. Nk'uko nabivuze ubushize, abasorciye bo mu byaro iyo ngiyo mu Bufaransa bafataga ibyo bibabi n'izo ndabo bakazishyira mu isaso yabo, bakaryama bakabiryamira, ariko ari ibibabi n'indabo bishyashya bagisoroma, bigatuma babasha kugira inzozi ndetse zihanura, cyangwa se bakajya muri état médiumnique, donc mu mimerere yo guhanura. Nk'uko nawe nabivuze, hari grimoire yo mu kinyejana cya 16 yo mu Bwongereza itanga resete ivuga ko iyo ufashe apusinto ukayanika, hanyuma ubwo ni ibibabi byayo, hanyuma ukazayisekura cyangwa ukayisya no twa tumashini tugezweho, ubwo ukabonamo agafu. Urumva ko kera bakoreshaga nyine byo gusekura, usibye ko imashini zisya bazibonye kera, bavanagamo agafu abantu batwikira ku marimbi. Iyo batwikiraga iyi fu ku marimbi, byatumaga ako gafu kabaga kagizwe n'umuzi wa apusinto cyangwa se n'ibibabi n'indabo bivanze, byatumaga roho y'uwapfuye igaragara ikanavuga imimerere irimo. Ahangaha ikintu nshaka kubabwira bavandimwe, Abongereza mu kintu cyitwa sorcellerie ni abahanga kure mu buryo mudatekereza. Kugira ngo ubone umuzungu w'umwongerezakazi cyangwa w'umugabo utari umusorcier, n'ibintu bidakunze kubaho. Bo ni n'ibintu biba mu miryango yabo bahabwa nk'umurage. Abongereza bagiye kure cyane. Nuko rero icyo gihe ako gafu bagatwika ku irimbi nijoro mu masaha runaka, ku mboneko z'ukwezi runaka, bigatuma bamenya imimerere y'uwabo wapfuye, roho ye uko imeze. Kubera iki? Ya roho iraboneka. Nk'uko nabyigishije mu biganiro bya kera, iyo umuntu amaze kuva mu mubiri, roho ye akenshi ikunda, iyo itarasobanukirwa, iri muri cya gihe cyo kujijwa cyangwa periode de trouble, akenshi ikunda kuba yicaye kumva, iri hafi aho kumva. Iyo hari igihe kijya kumera nk'ubukonje n'ubushyuhe bivanze, hakazamo ikintu cy'igihu, ya roho ubasha kuyibona kubera umwuka uhari wa temperature runaka, ushobora kuwubona. Nibyo abantu bamwe bajya babona ngo yabonye umuzimu, yabonye iki, bakiruka bagashwekura. Iyi poudre rero yo ituma noneho ya esprit iza, hakabaho rero ko umuntu ahita ajya muri état médiumnique, noneho mukabasha kuvugana nawe, ukumva urahindutse, ukumva umwuka murimo muravuganira ahantu nawe utazi aho ariho. Ibyo ngibyo bibaho. Niyo mpamvu mu bintu byo kuka ahantu bashaka guhamagara imyuka runaka, Abongereza baracyayikoresha iyi poudre ya apusinto. Mu bintu bya protection byo kwirinda, iyo ufashe uduti dutoya tw'udushami, ukadukatamo udushami dutoya twa apusinto iyi ngiyi, ukadushyira mu kantu k'agafuka k'agasaho,
ukakagendana ndetse ukavangamo n'utubabi n'uturabo, bituma inzoka zidashobora kukurya kuko zihumurirwa nayo zikiri kure zikaguhunga. Apusinto igira hagati ya santimetero 40 kugera kuri metero, ikunda kuba ahantu humagaye kandi hari urusekabuye n'ahantu ubona hari ubutaka butakera. Ibibabi byayo biba biri gris hejuru, hama hasi bikaba umweru. Indabo zayo zikunda kugira utuntu tumeze nk'utubuto tw'umuhondo. Propriété médicinale rero zayo kuva muri antiquité, kuva kera cyane, bavugaga uburyo iyi apusinto itera apeti, cyo ni icya mbere, yoroshya inzira y'igogora, cyo ni icya kabiri, kandi bakanayivugaho icyo bita propriété amenagogue, ni ukuvuga iregulariza imihango y'abakobwa. Igira propriété fébrifuge, sinzi uko ndibisobanura mu Kinyarwanda, stimulatrice de la fonction du foie, donc igatera umwijima imbaraga. Propriété vermifuge et stimulatrice de la formation de globules blancs et rouges du sang, igatuma habasha kuremwa globule z'umweru n'iz'umutuku mu maraso, ariko kikaba ari n'ikimera kiri toxique cyo kwitondera. Donc ushobora kugikoresha uko ubonye kaka kubaho. Tugiye ku cyo bita Achillea millefeuille, ariyo bita Achillea millefolium, yitwa millefeuille, yitwa herbe au coupure, yitwa herbe au charpentier, herbe au voiturier, herbe au militaire, Achillea noble, houblon des prés, sorcière de Vénus, seigneur, grassette, charpentière, herbe de copresse, scie, herbe à la forcée, herbe à narine, mentefeuille, mérisse, lin sauvage, herbe de puits, queue de taupe, herbe aux dindes. Izina abagororwa baryita abadruide ryitwa Byriocanthus. Rero izina ryayo etymology ni izina riva mu kigereki Achille, wari warabonye uburyo ngo iki giti gituma ibisebe byuma vuba, inkovu igakira vuba, cyane cyane nk'iyo babaga bakurashe nk'umwambi uriho uburozi. Iyi Achillea millefeuille yarabafashaga cyane nk'abantu b'abasirikare. Iki giti kiri mu biti 32 bita iki cyatsi kiri mu byatsi 32 bita herbe de la Saint Jean, ibyatsi bya Saint Jean. Donc ni ibyatsi, hari ibyatsi 32, hari ahandi bavuga 27, hari ibyatsi 32 cyangwa 27 bavuga byo mu gihe cya Saint Jean. Muribuka ko hariho ba Saint Jean babiri, iminsi ibiri itandukanye, hagati y'umunsi umwe n'undi yaba arimo amezi 6. Rero ibyo byatsi nabyo tuzabireba. Rero mu gihe cya solstice d'été, abapadiri bakoraga amaji bajyaga gusarura ibibabi n'indabo z'iki giti, ariyo mpamvu abantu benshi bakizi nk'igiti kivura kandi kiri magique. Ni igiti kibarirwa mu biti by'igitsina gore, kibarwa ku mubumbe wa Venus, donc no ku munsi wo kwa gatanu. Mu bijyanye n'urukundo, iyo ufashe indabo z'iki giti, z'iki kimera, ukazikoramo umufungo neza neza, ukawumanika ku buriri bw'abantu babana, izi ndabo ukazimanika zireba hasi ariko zifashe ku gitanda, rwose
urwo rugo uba ururinze intonganya, gucana mu mbavu no mu mashanya, ubwumvikane bukeye, ibiki byose, amarozi, imyaka nibura 7. Ese uyu mufungo w'izi ndabo uhamara igihe kingana iki? Iyo uwumanitse urawureka, uko ugenda wuma ugenda uta utwo turabo. Hanyuma hari ukuntu abantu bajyaga babikora, utwo tuvungukira twabaga twatakaye, hari ukuntu bagendaga hasi tuvuge uwo mufungo umanitse ku buriri, ku gitanda, aho ureba hasi, aho niwuma uzagenda uta twa tuntu, bakahashyira agatambaro gasa gate k'icyatsi, hanyuma munsi harimo agatambaro k'umutuku. Noneho uko bigenda bitakara kuri ako gatambaro k'umweru, byuma bitakara, bakazagera igihe wa mufungo bakawukuraho bakajugunya nk'igikanka gisigaye, twa tundi twagiye tuvaho bakatubika muri cya gitambaro cy'umweru, inyuma hari icy'umutuku. Noneho icyo gitambaro umugore akakibika mu nzu, muri mare y'imyenda cyangwa iki, nuko ya rituwere y'imyaka 7 akaba arayirangije. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu byo kubeshya. Ibi bimera mubona musuzugura, umuntu avuga bakajya kureba akavuga ibindi, bifite imbaraga Uwiteka yabihaye, kuko Uwiteka si imburamukoro cyangwa imburamumaro nk'uko twe tumeze twirirwa dusenga abagenzi bacu n'ibitariho, ahubwo Uwiteka buri kintu cyose yakoze hari impamvu yacyo, yakiremye akagishyiraho, ko ari ukugira ngo kizagirire umwana we akamaro. Nibyo mu ijambo Yesu yavuze ati, niba mwebwe mubasha gushakira abana banyu ibyiza, mutekereza gute ko we Uwiteka yabikoze? We ntibirengejeho ko mubishobora muri babi? Ku bijyanye n'ubutwari, ibibabi by'iki kimera ndetse n'imitwe yacyo, iyo ugiye ubishyira mu mifuka itandukanye y'imyenda wambaye, bituma ubwoba bugushiramo, ukarwana, ukareba neza, nturebane igihunga. Niyo mpamvu bacyita l'herbe au militaire. Mu bintu bya exorcisme rero ho, iyo ugendanye agatije k'iyi ngiyi ka milifeye, ituma influence marine cyangwa se imbaraga mbi ziva ku mubiri zitagutera ngo zikugabeho igitero, n'izo washyizweho zikaba zihagaze. Iyo umanitse umufungo uduti nka 3, 5, 7, se, ukatumanika tureba hasi imbere y'umuryango wa salo, nk'umuntu mbega warimbishije ahantu, ntabwo amarozi yinjira muri urwo rugo. Bya bindi bahuhera, imyaku, inyatsi, birashira. Iki cyatsi gikunda kumera ku mpande z'inzira, kigera hagati ya santimetero 30 na 50. Ibibabi byayo biri dantere, donc bimeze nk'ibishushanyije nk'amenyo, kandi bijya kugira ibibara ryijimye. Usanga ifite uturabo twinshi ariko dutoya twegeranye, tuba hejuru, dukora ikintu kimeze nk'umutaka, twererana cyangwa se tujya gusa n'iroza. Indabo propriété, indabo z'iki kimera zibamo substance na propriété tonique, donc zigira imbaraga digestive, zifasha igogora, hémostatique, amère, stomachique, antispasmodique, amenagogue, hypotensive et anti-hémorroïdale. Numva rero ntako isa, ntimubimbaze mu Kinyarwanda,
showe nabivuze, tonique imbaraga, digestive igogora, hemostatique, amere birasharira, stomachique bifasha igifu, antispasmodique spasme donc ihagarika kuruka, amenagoge iboneza imihango, hypotensive abarwaye tension mwiriwe, anti hemorrhoidale abarwara za hemorrhoide. Nuko mwaramutse, ubwo ndabigerageje, ntukange ibyo utagerageje koro. Egremoine iyi mu kilatini yitwa Agrimonia hepatoria, abandi bayita hépatoire des Grecs et des Anciens, cyangwa se herbe de Saint Guillaume, herbe de Sainte Madeleine, thé de bois cyangwa se thé du Nord, bakayita rose batarde, abandi bayita faux égrantier, abandi bakayita sorbelette, abandi bakayita agrimoine, hari abandi bayita ingremoine, hari abayita francornien, hari n'abayita toute bonne, ariko muri terime gaulois tuyita corna. Tuba turi mu mihezo tukivuga babyita ngo ni imihezo, hariho baterime ngo byaratubabaje ngo turi mu mihezo, ubwo tuba turimo duhisha uko cyitwa kugira ngo abo twigisha batirukanka bakajya kugishakisha ugasanga baragikoresheje nabi. Iki ni ikimera kibarwa muri plante masculine, donc mu bimera bya kigabo, kikaba gikorana n'umubumbe wa Jupiter ku munsi wo kwa kane. Mu bintu bya exorcisme ushobora gukoresha egremoine kugira ngo usubize umurozi ibintu yakoherejeho, kuko iki kimera mbibabwire ntabwo kigarukira mu kurinda no guhagarika imbaraga mbi, ahubwo gisubiza ibyoherejwe ku wabyohereje, abe umugabo cyangwa abe umugore. Ndetse iki kimera mu gihe cya Inquisition bica abasorciers n'abasorcières baragikoreshaga barimo bashaka abarozi, bakaba bari bafite uburyo bagikoresha bakabafata n'ibindi. Mu bintu bya protection haranavugaga exorcisme, mu bintu bya protection egremoine birya ikoreshwa muri rituelle za charme mu by'urukundo ndetse na protection no mu burinzi. Indabo zayo z'umuhondo iyo hari ukuntu uzitegura, noneho rero zikaba zishobora kukwereka umurozi mu bantu bagusuye iyo uzi kuzitegura neza. Buriya hariho nk'ukuntu iyi egremoine twajyaga tuyifata, noneho ugafata indabo zayo ukazishyira munsi y'umukeka, hakaba hariho nk'abantu b'abagore bari buze kwicara aho ngaho baje kunywa ikigage, baje kunywa umusururu nyine, baje kunywa ubushera. Nuko abazanywe n'amagambo, abazanywe no kuroga, icyabakubwiraga bicaraga ari abagore 7, 10, 12, ukabona abandi baratuje, ariko ukabona nka 2, 3 bari kwishimagura, abandi bakatangira kuribwa umutwe, ugahita umenya abarozi bawe abari bo, ugahita umenya abanyamagambo abari bo. Aba banyamagambo bo batangiraga kuvuga ibintu biterekeranye. Dore jewe sinzojya kujya gusura kanaka, akunda kumbwira ibintu ibi, dore ejo bundi yarambwiye ngo wowe wagize utya, ejo bundi yarambwira ngo nuko agatangira kwivamo. Uwo murozi we rero akicara akishimagura, agatangira ngo nuko ngo jewe se ngo ntibirwe bavuga ko ndi umurozi, ngo uko bavuga ko rigiye waroze wa mwana wapfuye ejo bundi, ngo nawe ngo byumve rwose, ngo dore n'akanaka ejo bundi ngo gutyo, ko se namurogaga muhorekera, ngo murumva ngo mwe namuhoreke, bagatangira bakivamo aka kantu ndakeretswe na sogokuru, yari engineer agronome, yari umuhanga cyane, ari mu bambere ba hano mu Rwanda babaye abagronome bari bakomeye, bari babahanga ba mbere.
ariko azi na gahunda. Hanyuma rero iyo iyi egremoine uyishyize mu dusashe cyangwa se uyikoresha muri rituel de protection, yirukana imbaraga mbi n'imyuka mibi nk'abadayimoni, abazimu, ibyo bita abazimu, n'izindi mbaraga mbi nyinshi. Hari izindi mbaraga mbi nyinshi cyane zitari abadayimoni, zitari abazimu, zitari iki, hari imyuka bita leritin, abadayimoni n'ibindi. Ikindi irinda ikintu bita kurogwa ibyo kurya bakabiroga. Mu bintu bijyanye no gusinzira, iyo bafataga hari utuntu bita pied entier de grimoine, ibirenge byuzuye bya grimoine, iyo babidoderaga mu musego byatumaga umuntu utajya asinzira nk'uri muri koma kandi ubuticura, bigatuma asinzira akagarura imbaraga, imitekerereze ikongera igatekana, agitation yari afite na anxiety bigashira. Hanyuma ariko ukamenya yuko nushaka ko umuntu akanguka uza kugenda utwo tuntu ukadukura mu musego, nibwo yakangukaga, naho ubundi yagumagamo. Aha rero nk'abantu iyo wabaga uzi yuko nk'umuntu runaka ashaka kujya nko mu munsi mukuru kandi ahategewe ukamubuza akakunanira, amakanzu akarara yateguye, amapantaro akaba yahanaguye n'amakoti niba ari umugabo, ariko ukaba uzi ko imodoka zijyayo zigenda saa 12 zikarangira saa 3, ko saa 3 nta adaba atashoboye kujyayo. Icyo gihe waramwihoreraga ukagenda ugafata iyo gahunda ya grimoine, utuntu tuba turi hafi y'imizi tuba tumeze nk'amano, tuba tumeze nk'imizi, mbega tuba turi hafi y'imizi ya grimoine tumeze nk'amano y'umuntu, ukagenda ukadusoroma warangiza ukadushyira mu musego, nuko ukamugaburira neza, ukamuha ibiryo akijuta, nuko ukamurengerezaho nk'akagwa ka kera ka Kinyarwanda. Hari abantu bari muri Canada bahise barabya indimi, mushiki wanjye hari simuvuze hanyuma ako kagwa ukakamuha kugira ngo digestion ibe nziza, ukamuganiriza akabanza akajya no kuri wese kugira ngo ataza konyara ku buriri cyangwa akakorera ibyamfura mbi, noneho ukaba udushyize mu musego akaza kuryama. Ubwo iyo amaraga gusinzira warazaga ukareba ko yaryamye neza, atahengamye, ataza kubyukana urukebu, yaryamaga nk'uri muri koma. Saa moya zikagera atazi yari saa 2, saa 3 zagera wamaze kumenya ko imodoka zashize nta zindi zihari, ukagenda ukadukura amasinziriye, hashira akanya agakanguka, nuko akabanza akazubara akibaza iyari, nuko akaza kwibuka ko afite umunsi mukuru yagombaga kujyamo hashize nk'iminota 30, akambara ukamwihorera uti nuko maze ubansuhurize mama agasohoka yirukanka, yagera hariya agasanga ni saa 4, nuko akagaruka akanja amanwa, cyangwa se niba ari umukobwa yiciragura, uri umugome, ntiwambwiye, ntiwandukije, ahantu bihuriye mujye mwumvira. Description yacyo rero ni kimera kigira hagati ya santimetero 30 na santimetero 70, ikunda kuba hafi y'inzira nayo. Ibibabi byayo biridante kandi indabo zayo z'umuhondo zikura zirifite forme ziri anepi. Hanyuma propriété igira icyo bita substance astringente, antidiarrhéique, décongestionnante, antidiabétique et cicatrisante. Urumva igira substance astringente, irwanya diare, ikiza abantu bagize nka congestion pulmonaire kuko ni décongestionnante, donc iyo abantu bafunganye mu buhumekero. Irwanya diabete, ni antidiabétique,
kandi ikiza ibisebe vuba. Aha rero murumva ko twagiye no mu mumaro uri mu buryo buri scientifique. Tugiye kureba icyo bita ayi ni tungurusumu cyangwa garlic, ariyo umenya ko ngako ariko kongereza nzi kuvuga neza garlic mu kilatini ni arium sativum twigira aho ngaho. Rero bayita ayi cultive, tungurusumu ihinzwe. Hari aho bayita ayi à tige tendre igira umubyimba buroshye, hari aho bayita hari ayi à tige dure igira tige ikomeye, ayi à bâton na ayi nyine y'inkoni. Aha biterwa n'ubutaka ikuriyemo. Ni ikimera cyo mu bwoko bwa kigabo, plante masculine dédiée à Mars, ni ukuvuga ngo iri ku mubumbe wa Mars. Ni umunsi wo kwa kabiri, abafite umunsi wo kwa kabiri nk'umunsi wabo murumva ikimera cyane. Izi ayi ubwoko bwa arium ivana izina ryayo mu kilatini no mu giserite bivuga ikintu cyotsa cyangwa se acre, donc ushyira mu kanwa ukumva harahiye, nkuko tungurusumu yiriye wumva mu kanwa hashyushye ukumva harahiye, ukumva urashaka kwemera vuba vuba. Ku bijyanye n'ubutwari rero, abaromani, abasirikare baho n'abaturage baho bakundaga kurya tungurusumu kugira ngo bagire imbaraga n'ubutwari iyo babaga bagiye ku rugamba. Mu burasirazuba bwo hagati, umugabo wabaga yakoze ubukwe yashyiraga agafungo ka tungurusumu kuri butoniyeri ye, hanyuma rero bigatuma ngo ari buze kugira imbaraga zo gutera akabariro mu ijoro rya gahunda. Mwaramutse. Mu bintu bya exorcisme rero, namwe nyine muribaza umuntu ugomba kwitwaza tungurusumu kugira ngo abashe kugira ibyo akora nijoro aribwo yarongoye, ubwo se mu myaka nk'itanu ntazaba yitwaza ingorofani zazo? Kuki mutubaka imibiri yanyu? Exorcisme mu bintu byo kwirukana imyuka mibi mu bantu n'ahantu, iyo mabuye dukoresha aka kantu mu kabike, byaba amabiju akozwe muri zahabu, muri diyama no mu bindi, zaba na za pierre précieuse dukoresha muri lithothérapie, iyo zabaga zashyizwemo imbaraga mbi, hari amabuye umuntu aguha nka kado akaguha imbaraga mbi ku buryo ushobora no kwiyahura. Iyo ayo mabuye uyafashe ugasya tungurusumu, wamara kuyisya ukayibika ku ruhande nk'iminota 20, ukaza kuyifata ukayishyiramo ya mabuye yose ubu yakoreye desamvutoma, ya myuka mibi ihita ivamo. Aka ni n'akantu umuntu ushobora kujya mukora igihe muguze nk'amabuye muri lithothérapie. Mu minsi iri imbere ayo mabuye ngiye kujya nyazana ari charge ya original. Nabonye hano mu Rwanda hamaze kuzura amabuye ya Fogari, sinzi ahantu abantu bari kuyavana, akayanzanira ati ndebera ibuye, wareba ugasanga reka da. Abantu sinzi ukuntu tumeze. Iyo tumaze kumenya ko ikintu cyakunzwe duhita dushaka uburyo tugifogaringa tukakigira inshinwa kugira ngo abantu nuko nguko. Mu bintu by'uburinzi rero bya protection, nko mu Butaliyani bita muri Sicile, iyo abantu bashakanye, donc umugabo n'umugore bakiri bashyashya cyangwa benda kubana, iyo babaga bubatse inzu bayitahaga bafata imitwe ya tungurusumu bakayitera mu nzu hose. Rero iyo ufashe izi tungurusumu ukazishyira mu nzu, zirinda iyo nzu kwinjirwamo n'abadayimoni, kwinjiramo abajura. Hari burya des voleurs et des cambrioleurs.
hari abajura baza gusahura ibyo kurya ibiki, ariko abakambiliyoneri baza gushaka ibintu bifite agaciro mu nzu bakabitwara. Nanone kandi iyo bafataga umufungo wa tungurusumu bakawushyira ku muryango wa salo, watumaga abantu bafite ishyari muri bo batagenda muri urwo rugo. Abamare, abantu bakora bagendaga mu mato bakagira ingendo za kure cyane, bagendaga bafite imitwe ya tungurusumu myinshi cyane. Abaperere n'abagenzi bagendaga n'amaguru nabo babaga bifite mu mavarisi yabo. Iyi tungurusumu ikarinda za tempete, avalanche, amabandi n'ibikoko. Muri mu Kigorwa bayita butanya. Butanya bivuga tuer de monstre, ikica ibinyamaswa. Ahangaha nagira inama abagore batwite ko bari bakwiye kujya bahorana akantu ka tungurusumu kamwe, akajumba kamwe ka tungurusumu karimo twa tungurusumu twinshi nk'umunani cyangwa 10, bakaba badufite ku ikanzu yabo cyangwa se mu iburuza yabo. Kubera iki? Yirukana imbaraga mbi zitera umugore utwite zishaka guhungabanya umwana atwite. Icyo gihe bituma ya myuka mibi yose ijya kure. Abo ni abagore batwite, ubwo mwumvishamo akantu kanyu. Pline l'Ancien we aravuga ati tungurusumu isekuye ivanze na coriandre y'icyatsi, iyo wayinywaga uvanzemo n'umuvinyo mukeya, yatumaga umugabo aba umwana mwiza ku byerekeye abadamu. Yaramutse. Nanone akavuga yuko hashize hafi imyaka 2000 abashumba bari barafashe umuco wo gufata tungurusumu isekuye hanyuma bakayisiga ku ntoki kugira ngo amatungo yabo yororoke neza, ariko iyo mpumuro iri buze guhumura ku moko y'inka itume nta nzoka zirya ayo matungo. Murabizi tungurusumu ukuntu ihumura cyane. Noneho niba umukamyi ayisize mbere yo gukama, byatumaga isigara ku icebe ry'inka, noneho no ku moko yayo. Muzi ko inka igira imoko nziza cyane ndende zimeze neza, murazizi. Noneho uko ihumuraho bigatuma nk'inzoka idashobora kwegera iyo nka, kuko buriya inzoka izirana na tungurusumu cyane. Iyo bavugaga imifungo ya tungurusumu bakayimanika imbere y'inzu, cyane cyane nk'imbere y'ibiraro, byatumaga amatungo adapfa uko yiboneye. Hanyuma rero mu mihango, mu migenzo, sinirite ntabwo ari rituel, mu migenzo yo kubahiriza ikigirwamanakazi Hecate, baryaga tungurusumu cyane, ndetse bakanazitega mu mahuriro y'inzira bazituye iyo manakazi yabo. Propriété rero bulbe ya tungurusumu igira substance diurétique et vermifuge. Nisobanurire. Ubwo rero ni nayo mpamvu ubona tungurusumu tuyikoresha buriya mu bintu byinshi cyane, kubera yuko inavura indwara nyinshi mu nda, yirukana imbaraga mbi mu byumba. Umurozi wa nijoro iyo waraje tungurusumu hirya no hino mu nzu, wakoze na gahunda y'umunyu, ndakubwiza ukuri biba bikaze.
ntabwo bimworohera na buhoro. Kuba wariye tungurusumu ukayirya ari mbisi ntabwo uterwa muri iryo joro kwa kundi warara gushikagurika, ntabwo bibaho. Tungurusumu nzababwira rituwere zayo zigera kuri 40, ndetse zimwe ni za purification zo kweza, izindi ni za protection z'uburinzi, izindi ni izo gukoresha mu miteguro muri rituwere kugira ngo rituwere yawe igire imbaraga. Hari n'uburyo noneho tungurusumu iyo ugiye gukora nka exorcisme, wirukana imyuka mibi ku bantu, ugomba kuba uzifite mu mufuka. Njyewe najyaga nzisya nyinshi, noneho nkasiga munsi y'ibirenge, icyo ni kimwe, nkasiga mu mavi no mu ntege, nkasiga mu mayunguyungu, nkasiga ku ntugu, nkasiga ku nkokora na hano mu ruhindiro rw'ikiganza, narangiza nkanarya 7 nkaduhekenya, ngenda ndayikunda, narangiza nkisiga indi ku gahanga, indi mu irugu, indi muri fontanelle, donc ahangaha igihorihori kiri. Ubundi narangiza nkakwirukanira umwuka mubi washaka kuntera, ugasanga ndidadi, icyo bita ishyano, agasi, akaga, nkawunanira gusa maze ukatorongera ukagenda. Tungurusumu rero igira imbaraga nyinshi cyane. Buriya tungurusumu iyo uyivanze n'akantu bita tangawizi, iyo uyivanze n'ikintu bita indimu, iyo uyivanze n'ikintu bita ubuki, iyo uyivanze n'ikintu bita amavuta ya elayo, ku mubiri ni igitangaza cya 7. Ababwira icyo bivuga ibyo ngibyo. Ariko noneho n'imyuka mibi imaze imyaka n'imyaka uwo munsi irahunga, ikajya gukodesha ahandi, ikazavayo bayihaye preve. Ubwo nshatse kuvuga yuko itorongera ikaba imaze igihe iguhaye amahoro. Ngayo ngo banabuhoraho, katurekera ahangaha. Tumaze iminsi tubaha ibiganiro bifite umwanya munini, reka turengere amamega yanyu, nongera kubifuriza kugira umwaka mushya muhire, mbasaba abavandimwe kwisukura mugatangira umwaka amahoro, mbasaba nanone ariko kujya mukora kuri like. Njyewe ngo impamvu ngire nkeya ngo nuko ntajya mbibahatira, reka mbibasabe mukore like, mukore subscribe, mukore no kunzogera kugira ngo bigende neza. Ntacyo nazaba ataraciyemo. Uhoraho abarinde.